Kuko gukunda Imana ari uko twitondera amategeko yayo, kandi amategeko yayo ntarushya, kuko icyabyawe n'Imana cyose kinesha iby'isi, kandi uku niko kunesha kwanesheje iby'isi, ni ukwizera kwacu. Ninde unesha iby'isi? Keretse uwizeye yuko Yesu ari Umwana w'Imana. Rwa mbere rwa Yohana igice cya 5 umurongo wa 3. Mbere yuko dutangira kuganira kuri iri jambo, reka dusenge. Data twese muremyi ushobora byose, izina ryawe nishyirwe hejuru. Ubonye yuko kugukunda ari ukwitondera amategeko yawe. Uzi yuko wabyawe nawe bundi bushya ari ushobora kuyitondera. Ndagusabye Mwami, yaba njye urimo uravuga ndetse n'urimo urumva buno butumwa, uduhindure ibyaremwe bishya mu izina rya Yesu. Amen. Nongeye kugusuhuza nanone nshuti muvandimwe, ngo ubuntu bw'Imana bubane nawe. Ese gukunda Imana no kwitondera amategeko yayo ni ibintu bijyana? Mbese ikigaragaza koko gukunda Imana ni uko witondera amategeko yayo? Mbese ubundi urukundo n'amategeko byo bihurira he? Reka twongere dusome rino somo dusanga mu rwa mbere rwa Yohana igice cya 5 umurongo wa 3. Hagira hati: ko gukunda Imana ari uko twitondera amategeko yayo, kandi amategeko yayo ntarushya. Reka nanone twongere turigereranye n'iri ngiri dusanga muri Yohana igice cya 14 umurongo wa 15. Haravuga ngo, Nimunkunda muzitondera amategeko yanjye. Nanone twongeye tukarigereranya n'iri ngiri dusanga muri Yohana 15 umurongo wa 10. Haravuga ngo, Nimwitondera amategeko yanjye, muzaguma mu rukundo rwanjye, nk'uko nanjye nitondeye amategeko ya Data nkaguma mu rukundo rwe. Aya masomo yose agaragaza amategeko ndetse n'urukundo aho bihurira. Agaragaza yuko ukunda Imana wese aba yitondera amategeko yayo. No muri iyi si, mu rukundo ni ibintu bisanzwe. Iyo ukunda umuntu, hari ibyo uzi akunda ugomba gukora, kandi hakaba hari n'ibyo uzi yanga utagomba gukora. Hari igihe usanga bimwe muri ibyo ngibyo harimo ibitubangamira, ariko tukihangana kugira ngo urukundo rusugire kandi rusagane. No ku rukundo dukunda Imana niko bimeze. Hari ibyo Imana ikunda, ari byo bigaragazwa n'amategeko yayo, hakaba n'ibyo yanga, nabyo bigaragazwa kuko n'amategeko yayo. Mbese ufite abana bakajya bagusuzugura, icyo kiba ari ikimenyetso cy'uko bagukunda? Oya, ahubwo ni ikimenyetso cy'ubwigomeke no gushaka kwigenga. Uko niko bimera iyo dusuzuguye amategeko y'Imana. Biba bigaragariza Imana yuko dushaka kwigenga kandi turi ibyigomeke kuri yo. Mbega agahinda dutera Imana iyo twica amategeko yayo nkana. Uwitondera amategeko ni umwana uzi ubwenge, ariko uwiyuzuza n'ibisambo akoza se isoni. Imigani igice cya 28 umurongo wa 7. Hari ushobora guhita yibaza ati, mbese ayo mategeko ubundi barimo baravuga y'Imana ni ayahe? Turarambura mu gitabo cyo Kuva igice cya 20 umurongo wa 1. Hari umutwe uvuga ngo, Imana ibwira Abisirayeli amategeko 10. Imana ivuga aya magambo yose iti: Ndi Uwiteka Imana yawe yagukuye mu gihugu cya Egiputa mu nzu y'uburere. Itegeko rya mbere Imana yatanze ni iri ngo, ntukagire izindi mana mu maso yanjye. Irya kabiri riragira riti, ntukiremere igishushanyo kibajwe cyangwa igisa n'ishusho yose iri hejuru mu ijuru cyangwa hasi ku butaka cyangwa mu mazi yo hepfo y'ubutaka. Ntukabyikubite imbere, ntukabikorere, kuko Uwiteka Imana yawe ndi Imana ifuha, mpora abana gukiranirwa kwa ba se, nkageza ku buzukuruza n'ubuvivi bw'abanyanga, nkababarira abankunda bakitondera amategeko yanjye, nkageza ku buzukuruza babo b'ibihe 1000. Irya gatatu riragira riti, ntukavugire ubusa izina ry'Uwiteka Imana yawe, kuko Uwiteka atazamubara nk'utacumuye uvugira ubusa izina rye. Irya kane naryo riragira riti, wibuke kweza umunsi w'isabato. Mu minsi 6 ujye ukora, abe ariyo ukoreramo imirimo yawe yose, ariko wa 7 niwo sabato y'Uwiteka Imana yawe. Ntukagire umurimo wose uwukoraho, wowe ubwawe cyangwa umuhungu wawe cyangwa umukobwa wawe cyangwa umugaragu wawe
cyangwa umusha wawe, cyangwa itungo ryawe, cyangwa umunyamahanga wawe uri iwanyu, nk'iminsi 6 ari yo Uwiteka yaremyemo ijuru n'isi n'inyanja n'ibirimo byose, akaruhuka kwa karindwi. Nicyo cyatumye Uwiteka aha umugisha umunsi w'isabato akaweza. Irya 5 riravuga ngo wubahe so na nyoko kugira ngo uramire mu gihugu Uwiteka Imana yawe iguha. Irya 6 naryo rikavuga ngo ntukice. Irya 7 ntugasambane. Irya 8 ntukibe. Irya 9 ntugashinje ibinyoma mugenzi wawe. Irya 10 ntukifuze inzu ya mugenzi wawe, ntukifuze umugore wa mugenzi wawe, cyangwa umugaragu we, cyangwa umuja we, cyangwa inka ye, cyangwa indogobe ye, cyangwa ikindi kintu cyose cya mugenzi wawe. Ndagira nkwibutse yuko aya mategeko yanditswe n'ikiganza cy'Uwiteka. Mbese ku muntu utekereza yuko aya mategeko yanditswe mu isezerano rya kera adakwiye guhabwa agaciro, icyo ngicyo Yesu akivugaho iki? Turareba muri Matayo igice cya 5 umurongo wa 17. Haragira hati: "Mwitekereza ko naje gukuraho amategeko cyangwa ibyahanuwe. Sinaje kubikuraho, ahubwo naje kubisohoza." Yesu nawe yari azi ko amategeko y'Imana ari ingenzi. Yayubahirizaga buri gihe adakebakeba, kuko yari azi yuko kugira ngo agirane umushyikirano uhamye n'Imana ari uko agomba gukora ibyo Uwiteka yishimira. Birashoboka ko watangira kwibaza ngo aya mategeko arakomeye, ntibishobokera umwana w'umuntu kuyakurikiza. Yego, koko ibyo ngibyo byo nibyo rwose, nta mwana w'umuntu ubasha kuyakurikiza. Ariko nanone hano ku murongo wa 4 w'igice cya 5 muri Yohana haravuga ngo kuko icyabyawe n'Imana cyose kinesha iby'isi, kandi uku niko kunesha kwanesheje iby'isi, ni ukwizera kwacu. Kubyarwa n'Imana nta kundi ni ukwemera Yesu ko ari we mukiza n'umucunguzi, maze Mwuka Wera agakora mu buzima bwacu. Ubwo nibwo tuba tubyawe n'Imana. Umuntu wese wemera Mwuka Wera yuko ari we umuyobora abasha gutsinda kandi akagendera mu mategeko y'Imana nk'uko bikwiye. Nk'uko Yesu yabidusezeranyije agira ati: "Ariko umufasha ari we Mwuka Wera, uwo Data azatuma mu izina ryanjye, niwe uzabigisha byose, abibutsa ibyo nababwiye byose." Yohana igice cya 14 umurongo wa 26. Nta kigomba kudutera ubwoba, kuko Uwiteka yari azi neza iby'iyi nzira tunyuramo. Mwifurize kwakira ndetse no kubana na Mwuka Wera nk'uko bikwiriye, kugira ngo dushoboze gukurikiza amategeko y'Uwiteka. Ni mu izina rya Yesu.